Uwiteka anyereka abacuzi bane, ndamubaza nti bariya bazanywe n'iki? Aransubiza ati uzi ko ariya mahembe ariyo yatatanije abayuda ntihagira uwegura umutwe. None rero bariya bazanywe no kwirukana no gukubita hasi amahembe y'amahanga yajyaga hagurukirizwa gutera igihugu c'abayuda akabata. Ntabwo ari amahembe y'inka yoherezwa, ahubwo ni imyuka mibi yateraga abana b'iki b'Imana. None iyo yazaga cyangwa se iyi myuka iyo yazaga gutera aba bana b'Imana, none ngo nta muntu n'umwe weguraga umutwe, ahubwo bahoraga baryamye aho ngaho hasi. None ngo Imana ibirebye irababara cyane, ngo abantu bitiriwe izina ryanjye nibo bakora ibi bintu koko. None wegura umutwe. Yego. Undi narangira ati none se bizagenda bitete? None reka nze nkwereke ngimanura ikintu cyitwa abacuzi bangahe bana aribo bamarika bari baje gutabara ubwoko bw'Imana. Lamot TV. Abadukurikiye, Imana y'amahoro ibahereze umugisha. Nkuko muri kubibona kuri kamera zacu turi kumwe n'umukozi w'Imana Jean d'Amour. Tumaze iminsi dukoranye ikiganiro, ariko noneho nongeye kuvuga kugira ngo dukorane ikiganiro. d'Amour, karame gatanu nyakugira Imana. Subwo narama gatanu nibaza atari na karindwi cyangwa gatatu. Ese Imana iyo yavuze ngo babona ngo aho nyine, ariko ntago izanamwe ibihargo mbabarire cyane. Icyo yanditse ba yaracyanditse. Cyanditse ba yaracyanditse. Icyo yanditse ba yaracyanze. Okay, Imana ishimwe cyane. Ndakarama nawe urakarama nshuti yanjye. Amen. Uyu munsi ariko noneho ndabona watuje cyane, sinzi niba ibintu biza kuba buhoro. Buriya hariho umunsi wo gutuza n'umunsi wo kwishima no kurira, byose Imana irabigena. Imana irabigena ibintu byose bikagenda neza cyane. Reka musabe kugira usuhuza abakunzi bacu rero. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu abakunzi bizi YouTube channel bose, niba tubahaye ikaze. Bagubwe neza. Basanzwe baguwe neza. Harimo abantu bataguwe neza. Ushingiye kuki? Ushingiye kuki? Kumubwiriza. Umubwiriza. Erega reka mubwire Pascal, Imana yaravuze ngo sindi umwana w'umuntu yicuza. Muhanga arembye aravuga ngo ni nyakatiza mwisho. Imana yaremye dusayidi. Watuma ninjira mu cyanditswe kandi ntabishaka. Injiramo. Ingiya. Buriya uzacunge umusaraba. Hari agati kamanutse. Ubona kandi gatambitse. Yego. Uriya musaraba utambika ari agati gatambitse. Gasobanura igihe cyangwa se imuvukire yawe n'ubuzima ugomba kubaho n'ubwo ngubwo nyine. Noneho urabona ko ari agace kamanuka, hanyuma igihe wavutse ugomba no gupfa. Yego. Noneho ko ari agace kazamuka, ni ukuvuga ngo igihe bagushyinguye, yego, kari agace kabazwa ngo ugiye kubazwa imirimo yawe. Urubizi? Yego. Urubizi? Komeza umbwire rwose. Uzacunge neza iyo bagiye kugushingaho umusaraba. Niba ushinga mu gatuza cyangwa se mu nda, kati do reba hano ariko ahangaha mu mutwe neza neza. Ugomba kujya kubazwa ibyo wagize gute wakoreye mu isi. Yaba ari bwo busobanuro bw'umusaraba? None oya, twikomereza ibyo byo ntabwo bizi. Byihorera, buri muntu wese afite ibisobanuro bye. Urumva kimwe nk'uko nanone buriya hari abahanga uru rugendo. Yego. Ariko nanone Imana ikatuvuga ko nta muhanga muri uru rugendo. Niyo mpamvu Umunyarwanda yaravuze ngo nta mukuru utagira mukuru we. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Nta mukuru utagira mukuru we. Hanyuma ndashaka kugira ngo uzategure icyo cyigisho tumenye ngo umusaraba usobanuye iki. Ariko buriya uziko buriya buretse uwo bawushyizeho n'uwo batawushyizeho, kuko hari abantu batajya bashyiraho abantu imisaraba. Aba Jehova, abayisilamu. Nanjye nibyo naringiye kukubwira.
tumenye ngo itandukano ry'ibyo bintu ni irihe. Hanyuma rero twagiye tugeze mu isi igoye cyane, hamwe urumva uherukana n'umuntu yari umunyembaraga, bwaca mugahura asukumwa cyangwa se agendera kuri bekiye cyangwa se insimburangingo, ariko mu by'ukuri mu buryo bw'umwuka atari mu buryo bw'umubiri. Ubu turi mu buryo bw'umwuka. Ni ikintu kiri gutuma abantu basubira inyuma cyane. Hanyuma Yesu uvukuno yavuze yaravuze ngo mu bihe by'imperuka hazaza ibihe birushya, ubwo abantu bazaba bikunda badakunda babo bakunda imiya. Ikindi cya kabiri, muri mwe hari abinjiye baraseseye. Hanyuma nimba waramenye Kristo ukitandukanya na Kristo, ngo wapfuye mu buryo bw'umwuka. Dufite abantu bapfuye mu buryo bw'umwuka, bapfuye bagenda ari intumwa mu buryo bw'umwuka, ariko bapfuye mu buryo bw'umwuka bagenda ari intumbi, barashyinguye ku buryo Imana yikoreye ikabona uri intumbi iri aho ngaho, nubwo ugenda uri muzima ariko uri intumbi. Rero dufite abantu Imana yapfushije ariko bagaragara nk'aho bari ari intumbi. Muri make Imana yarapfushije, yapfushije rimwe se ahubwo iracyapfusha kandi no kuva na kera yarapfushije ubwo bamwihakanaga bakamwita umwami wa Zerubabeli. Ariyo mpamvu ubona uyu munsi wa none urwangano rwavuye mu bantu. Damu, reka twinjiye mu bantu, urukundo rwavuye mu bantu, urwangano ruri mu bantu, urukundo rwararangiye. None ugasanga wari umukristo ugasanga byararangiye nta kinana. Usibye ko Yesu yaravuze ngo nimuba muri njye amagambo yanjye akaba mwe musaba icyo mushaka muzagihabwa, tunaniwe gusaba neza. Damuru we, umunyamasezerano cyangwa se kugira ubyumve neza, umuntu wavuzweho n'Imana n'umuntu utaravuzweho n'Imana ushobora kurwana agatsinda ninde? Yo bose barwanya, bose bararwana, ariko cyane cyane uwavuzweho n'Imana, umuntu ufite isezerano ry'Imana ujye umwitondera, ashobora gutsinda cyane. Hanyuma yo bose bavuzweho n'Imana, iyo bose bavuzweho n'Imana bikagenda gute? bakarwana. Wese avuga ati Imana yarambuye. Oya, buriya hariho Imana nyinshi, ntabwo wamenya iyo Mana akorera. Wowe ushatse kubizana mu busesenguzi. Oya, ariko navuze Imana yaremye ijuru n'isi, none se nabasenga bose bari mu masezerano. Kuki nabasenga se ryangombe? Ryangombe Ryangombe ntibamusenga. Aha, itecekiri. None se nabasenga izuba cyangwa inka cyangwa ibiki? Ko wagiye. Ubu se nabasenga za Dagoni na za Bayana na za Shera. None niba zita Imana se? Imana ni nyinshi, ahubwo urambaza iyihe Mana? Ngewe iyo mvugura yise. Hanyuma iyo uvuga umuntu wese uzi Imana ye, urumva? Ahamya Imana nk'uko iri. Ariko umuntu uzabona neza umuntu witandukanya na ya Mana yamukuye muri Egiputa iyo ngiyo, ukabona yarihindanye cyangwa se yarahindutse, ujye umenya ko uwo muntu atakurikiye Imana. Icecekere. Si intambara ziva. Intambara ziva he? Intambara za hano ziva kutamenya Imana. Umuntu wamenye Imana ntagira ishyaka. Umuntu wamenye Imana ntagira urwangano. Umuntu wamenye Imana ntabwo yakwica mugenzi we. Ariko umuntu utarigeze umenya Imana, icya mbere iyo Satani amweretse ko Damuru agomba gupfa aramwica, urumva? Ikindi cya kabiri, intambara buriya uzareba intambara ya Kongo cyangwa ya mama 23 na FARDC, bamwe bashaka kugira ngo babone amahoro mu baturage. Ubwo ndavuga kuri mama 23. None FARDC nayo ikarwana ishaka kubuza amahoro iki abaturage. Urumva itandukaniro? Yego. Ni nayo none nitubifata mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu umukristo wese arwana kugira ngo adapfa mu buryo bw'umwuka, ahubwo ahora ashaka gutera imbere kugira ngo Imana ibe yamuteza intambwe imwe ajya ku yindi. None akarwana no kugira ngo agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu kaganze kuri we. Buri muntu wese avuga ngo ahora agenda muri yandi ndirimbo ivuga ngo ngende umukristo kandi zahora banyumva. Ariko nubona umukristo urimo ufite ishyari,
umenye ko yinjiriwe na Sekibi ari we se Satani. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mwabana b'incira, kugira ngo se nta bana b'incira bari mu murimo w'Imana barimo. nuko rero ntabwo wambaza ngo intambara ziva hehe kandi bagitera bahari. None Damuru, reka tukwakira tugezeho message watuzanye. Mbo ikintu nabanza kuvuga, wansomera amagambo ari muri Zekariya. Ibice bibiri. Bibiliya iravuga ngo hari amahembe 4 n'abacuzi 4. Yego? 7 n'umunani. Ntabwo ndahagera. Yego. Ntacyo buvuga. Zekariya Icyo bingahe? Ibice bibiri. Zekariya ntabwo ari Zefani. Zekariya ibice bibiri. Hanyuma dusomere. Ibice bibiri. Hanyuma dusomere. Ndahera ku murongo wa mbere. Soma twumve umutwe w'amagambo. Ntabwo ndi gusomera muri telefone. Yego. Ariko umurongo wa mbere uravuga ngo maze nubura amaso ngiye kubona mbona amahembe 4. Amaki? Amahembe 4. Aho ngaho uribaza ngo ni amahembe yangaya bagurira mu isoko cyangwa se amahembe y'inka? Ndagira ngo oya dukomeze turabisobanuranye. Mbaza marayika twavuganaga nti biriya ni ibiki? Aransubiza ati biriya niyo mahembe yatatanije abayuda n'Abisiraheli n'ab'i Yerusalemu. Uwiteka anyereka abacuzi 4. Ndavuga nti bariya bazanywe n'iki? Aransubiza ati uzi ko aya mahembe ariyo yatatanije abayuda ntihagira uwegura umutwe. None rero bariya bazanywe no kuyirukana no gukubita hasi amahembe y'amahanga yajyaga ahagurukirizwa gutera igihugu cy'Ubuyuda. Amen. Akabatatanya. Amen. Ariko ndawusubiramo. Nushaka usubiremo. Nushaka uhere hejuru ku gice cya oya. Gatatu. Uwiteka anyereka abacuzi 4. Ndamubaza nti bariya bazanywe n'iki? Aransubiza ati uzi ko ari amahembe ariyo yatatanije abayuda ntihagira uwegura umutwe. None rero bariya bazanywe no kwirukana no gukubita hasi amahembe y'amahanga yajyaga ahagurukirizwa gutera igihugu cy'Abayuda akabatatanya. Gusa nshatse sinanasoreza nawe. Ndafashijwe maze ndore. Nshatse sinanasoreza aho ngaho. Buri muntu wese uranyumva neza Pastor? Yego. Bundi uyu mugabo ngo yari mu buryo yari mu buryo bw'iyereko. Hanyuma ngo Imana iramusanga. Imwereka amahembe. Ubwo yamwerekaga ibigirwamana byinjira hehe? Aho ngaho mu gihugu cy'Ubuyuda. Ariko amahembe mu buryo bw'umwuka ni ibigirwamana, ni imyuka mibi, ni nabaruzi n'ibiki byose. Ubwo hafi aho ngaho. Ntabwo ara reka tubwira abadukurikiye, ntabwo ari amahembe y'inka yoherezwaga. Ntabwo ari amahembe y'inka yoherezwa, ahubwo ni imyuka mibi yateraga abana b'iki b'Imana. None iyo yazaga cyangwa se iyi myuka iyo yazaga gutera aba bana b'Imana, none ngo nta muntu n'umwe weguraga umutwe, ahubwo bahoraga baryamye aho ngaho hasi. None ngo Imana ibirebye irababara cyane ngo abantu bitiriwe izina ryanjye nibo bakora ibi bintu koko.
umwe wegura umutwe yego undi narangira ati none se bizagenda bite ati none reka nze nkwereke ngimanura ikintu cyitwa abacuzi bangahe bana ari bo bamarayika bari baje gutabara ubwoko bw'Imana ariko nshatse nanarukira naho ngaho gumamo rwose gumamo nagira ngo mbwire abadukurikiye ko hari ubutabazi bw'Imana bumanukiye abantu bayiringiye haleluya hanyuma nibwirire abadukurikiye ko abantu baterwaga n'izi mbaraga z'umwijima nibwirire abanyamurenge nibwirire abarundi nibwirire abantu bose bafite ibibazo by'intambara ko Imana imanuye ikintu cyitwa ubutabazi bw'ibanze reka mbabwire none se ntihabaho ubutabazi bw'ibanze se yego umuntu yakoze impanuka hanyuma hari ubutabazi bw'ibanze mu gihe ambulance itaraza cyangwa se hari abaganga hafi aho ngaho bari aho ngaho bahita baza gutabara wa muntu ugize icyo kibazo umubyeyi uri kunda utegereje wenda ko abona muganga ahabwa ubutabazi bw'ibanze rero Imana nayo itanze ubutabazi bw'ibanze ku bantu bari mu kaga gakomeye kubera ko hari imbaraga z'umwijima zateraga aba bantu hanyuma Imana yitegereje ububabare uburibwe ndavuga ku bantu barwaye ku bantu baterwa n'imbaraga z'umwijima hanyuma Imana imaze kubitegereza aravuga ati none reka mboherereza abantu 4 bagomba kurinda uyu muntu none uyu muntu ni muntu ki ni umuntu witondera ijambo ry'Uwiteka karikomeza Bibiliya ivuga ngo kiravuga ngo bana bato muri ab'Imana kuko babandi mwabanishije n'abisi wanesheje n'izambaraga z'uwisi wanesheje ntago ari umwana w'umuntu wanesheje oya n'izambaraga zigukurura ariyo mpamvu usanga hari umuntu ukora icyo akavuga ati ngewe narehemukira runaka reka njye kumusaba imbabazi n'imbaraga z'Imana zimanukiye muri we zanesheje icyaha ariko bundi mwanesheje icyaha oya kuki mwemerera Yesu yaravuze ngo murwanye Satani wazagira gute azabahunga uyu munsi aho kugira ngo urwanye Satani ubwo urimo uramusanga hari abantu bakorera Satani kandi bavuga ngo bakorera iki Imana urumva ni nayo mpamvu uzasanga wambaje ku kintu cy'intambara niyo mpamvu uzasanga uyu munsi wa none abarundi batumva bimenye batumva bimwe abandi bumva ibindi ugasanga bari gutya barizumba hariya niko babivuga akavuyo yego bari mu kavuyo aho kugira ngo bininire bisuzume ugasanga kumbi Satani yahagurukirije ya mahembe za mbaraga z'umwijima dore ko zariho zibereye za mbaraga z'umwijima akaba ariho ziri kandi zirimo guturuka aho kugira ngo basenge Imana yo mu ijuru ibarengere muri kiriya gihugu cyabo ugasanga ahubwo bari muri shu rero Imana ndagira ngo nibwirire abadukurikiye bari i Burundi ninjira muri message ubundi nigende yego niyo mpamvu nibwirira abantu bari i Burundi umurundi kazi umurundi ahari hariho hose Imana imushyizeho ikintu cyitwa uburinzi yego bukomeye kubera ko hari imbaraga zari zaratatse uyu murundi n'umurundi kazi aho ari kugira ngo igitutsi yego reka mvuge ngo hari izina ribi uyu muntu Imana imukuyeho ishyizeho izina ryiza hari igihe cyari kigiye kugera umurundi yatambuka bakamuvugiriza iki induru bitewe n'iki na za mbaraga zahagurukirizwaga kurwanya ubwoko bw'iki bw'Imana none umva ikintu cyabaye ngo uyu mugabo witwa Zekariya ngarangije kureba hagati none se bariya bamarayika bo bazanywe ni Imana iramuga ati bariya bo bazanywe n'ibintu bingahe bigera muri bitatu iti cyambere ni ikihe bazanywe no kwirukana akwa mvugenga amen bazanywe no kwirukana imbaraga mbi ziri mu bantu uri gusobanukirwa ndi kukumva cyane none ibaze kuba uri umwana w'umukobwa yego uri mwiza warize uteye neza yego nibyo ariko urakora bikagenda nabi cyangwa se nta n'akazi ufite uficaranye za diplome ariko nubwo uri mu mahanga byaranze ariko nubwo uri mwiza byaranze urayatereka ukarerembura ukisiga bikanga ariko nagira ngo ubwire izo ni za mbaraga zagize zoherejwe ku buzima bwawe kugira ngo uzitsinde rero biragusaba iki biragusaba kwizera no gusenga Imana n'urukundo rwawe rwose hanyuma ufite guca bugufi muri wowe apana kwikakaza no kwiyemera ngo ngewe ngo narize ngo ngewe ngo nzashaka umugabo wize ngo ufite inzu ngo ufite imodoka wowe ufite iki
ugasanga nta umukobwa ariko ntabwo wize ariko ngo urashaka ngo wize gute se ugasanga uri umuntu w'umusore ngo ngiye ngo zashaka umugore ngo umukobwa wize nk'umukobwa ufite imodoka ufite inzu hanyuma reka nkubwire ayo matuza yawe ntabwo ariyo yubaka urugo ubwo bwenge bwawe ufite ntabwo ari bwo bwubaka bibaye byiza umuntu wize reka nkubwire Pascal umuntu wize iyo afite ubwenge bw'isi n'ubw'Imana vuga ngo iki kintu kirakora wa reka mbisubiremo umuntu wize iyo ugize umugisha ukaba ufite n'ubwenge bw'Imana ibi bintu uko ari bibiri biragutunga kabiri umuntu wasenze Imana by'ukuri nta buryarya Imana imubesha aho atakagombye kwibesha umuntu wasenze Imana by'ukuri w'umunyamasengesho uranyumva neza yego ntabwo abeshwaho birira ngo abeshwaho no kwizera ahubwo kwizera niko kumuzanira uranyumva neza kwizera niko kumuzanira ibyasezeranyijwe yego ni nayo mpamvu abantu bagomba gusenga data mu kuri no mu mwuka Imana ikabakuraho za mbaraga mbi z'umwijima hanyuma rero tugana ku musozo nagira ngo mbwire abantu Imana ije gukura imbaraga mbi zari ziri mu mitima y'abantu hanyuma nijoro nibwo nabonye umuntu asa nkaho ava mu isanduka ariko yarapfuye w'umukecuru nabonaga yambaye ikanzu ijya kumera nk'ivangavanze ariko kameze nk'akamuvu ukuntu ariko nabonaga ari igipurupuru y'amagufa yumye ariko nkabona kirahagurutse hanyuma ndabwirwa ngo abantu nibasenga babe maso kuko ngo Satani ahagurukije umudayimoni wo kuzajya atera abantu b'Imana akabakuramo ibyizerwa bigatuma basubira inyuma ugasanga abantu bari mu matiku n'amagambo no gusebanya abandi barangariye mutabafite umumaro ngo icyo gihe ngo Satani yatumaze gutegura ngo igitero simusiga cyo kurahura ubwenge mu mitima y'abantu b'Imana ndabwirwa ngo ni musenge ndongera ndabwirwa ngo umuntu wese uzi ko ari umurundi asengere igihugu cye kuko uyu munsi wa none ngo Satani agambiriye gutezamo ikintu cyitwa intambara abantu bagapfa ari benshi nane navuga ngo musenge mutisengesheje ariko ubundi mwasenze abantu b'Imana ne basenge mwasenze bundi ni iki gituma mudasenga insengero zirafunze nimba zifunze umutima wawe urafunze ko nta rwitwazo muzagira imbere y'Imana ngo insengero barazifunze bande suretse Imana n'ubundi ubusereka nkubaza erega Imana yifunze nta ufungura niyo yafunze yari yarabivuze igihe gitose ibyo byo ntunabitindeho rwose uranyumva reka tuba nyako mwaje mubwiza abantu ko Bibiliya ngo abazi Imana yabo bazakomera nimara gukomera bakora iby'ubutwari ikavuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nahagarare mu nzira z'abanyabyaha nicare n'abakobaye uyu munsi wa none ukaba uhagarara mu nzira y'abanyabyaha nimba uri umwicanyi nawe ugahagararana nawe cyangwa se ukagenda nawe ugatindikira ibyaha ugahishira umunyabyaha kubera iki abantu mufite ubugome bwo mu mitima n'iki cyabibateye mwasenze Imana ikabaha urukundo ikabagirira neza kandi ugasanga ikindi cya kabiri ugasanga uyu munsi wa none kugira ngo wizere Imana wizera umwana w'umuntu vraiment wakizeye Imana aho kugira ngo mushake nyiri bitangaza murajya gushaka ngo umupastor ngo ukora ibitangaza nawe imagine aho kugira ngo ujye gushaka nyiri gitangaza aho urajya gushaka ukora ngo pastor ngo ukora ibitangaza reka nkubwire ngo Yesu yatangaga imikati igihe kimwe ariko mvuga akakano dusoza igihe kimwe ngo Yesu ngo baza kumigata ariko rero hano hari abantu icyiza twabakorera niki none mbabwire baze uyu munsi wa none biyirize ku nimugoroba tubaho imikati ngo abantu baje kurya iyo mikati nimugoroba ngo bagiye bavuga ngo Yesu ngari gutanga iki imikati ngo ahaza abantu ari benshi ngarangije ngarabareba abona ko hari abantu baje bashaka imikati ariko batari baje bashaka iki agakiza
dufite ingunzu dufite ingegera muri uyu murimo w'iki w'Imana. yego Mbisubiremo, dufite ingunzu dufite ingegera muri uyu murimo w'Imana, dufite abapasitori bataye umuhamagaro ariko batacyambaye wa mwambaro wa pasitori, ahubwo bambaye umwambaro w'umwijima kugira ngo bakure ibyizerwa mu mitima y'abantu by'abakunda Imana batukisha izina ry'Uwiteka. kandi siko byagakwiye kuba kandi ntabwo ariko byakagombye rwose pe. Rero Imana yambwiye ngo abantu nimusenge, kuko Imana ishaka gukura imbaraga ziri mu mitima y'abantu bakunda iki Imana. Imana irambwira ngo abantu nimusenge, musenge, kuko hari abantu baje gushyirwaho ikintu cyitwa uburinzi, kuko buri muntu wese agiye afite abantu bane bagomba kumurinda, aribo bantu b'abamarayika. Rero Imana y'amahoro ibahe umugisha. urakoze cyane ku butumwa bwiza uduhaye. nimero yawe ya telefone 0782 ni ya WhatsApp mfite. 0782 79 nzisubiremo 0782 79 Imana y'amahoro ibamere umugisha. Shalom. shalom.